abagabo hari ngiye ku bwanje umugabo zikurongora ku bwanje n'umugabo ncumita akanyaza agahindura posteri akazambaza ngiye ubwanje akanyibariza uti bimeze gutya nkora iki eh naye nkamubwira uti kora bino na bino akambwira uti ndarushye nduhura uwo mugabo rwose nakuna batabasa abari fresh kabisa cyo kuzana nibutse ibintu ari giye nigeze guhura n'umugabo afite akapipi gato afite akapipi gato nene arukuno umuntu afite akapipi gato yakurongora ukumvana n'ahantu ari kugeza none akanyaza kunyaza utarongoye kunyaza utarongoye mana uri uratekereza sewe none nabaye iki ko numana no byakaze uriya ni nyimboro nini zirafasha no yaba tacumise cyane niyo yakwikubitira rimwe kabiri akinyariza aho zihita ziza none hari umuntu ufite akantu kangana nka guri agakubita nimba ahantu havi nkari nimba n'ingari nimba n'amazi haba tarahagera wenda ha hari ukuntu ariko buri igitsina hari ukuntu hari ahantu umuntu ashobora kugucumita nageze umva amavangingo akaba atanaza habe na gato ukabona nyine ari kwikinisha ukavuga ati umva nawe ubwo bigatuma nyine utekereza ku bintu byinshi ukibaza se ntago nyinyara ni uguhura n'umuntu utabizi abagabo bafite udupipi duto mumenye kudukoresha neza tugenda duhura n'abantu banyuranye uyu ni fiye muramuzi akina abenshi bakunze kumukurikirana uyu munsi ro turi kumwe aho tugiye kungurana ubumenyi numwe mu nzobere ku bikorwa by'abashakanye uyu munsi ro tugiye kurebera hamwe atumara amatsiko uri nk'umusore ugiye guhura n'umugore wakimyeyo cyangwa se umukobwa wakiyimyeyo ese ubundi uriya mukobwa cyangwa umugore wakimyeyo ni gute arongorwa ate ategurwa ate arongorwa ate ese byose arabivumuze koze okay oh ubwo yacimye rero kumutegura ni ibintu byoroha biroroha cyane nago bigorana wende nago nakuvuga ngo ngutarayice kuko nago mbizi nge nago mbizi kabisa nge nayiceza mane nago nigeze nkora ibintu narayica ntabwo mbiziho ariko nyine gutegura umugore wacimyeyo ni ibintu byoroha hari ukuntu niyo wanadukoraho gusa ewana bihita byikora niyo wakwicara ukaba uri kudukoraho byonyine ni ibintu byoroha cyane kandi ni byiza umugore utaranayica rero ewana ushaka ukuntu ubikora kuko ni byiza cyane umugore utayifite sinzi ukuntu sinzi nimba naryoherwa mu gikorwa sinzi kabisa biba bigoye ntabwo mbizi nyine kubera ko mba mbona ari byiza birafasha kandi abagabo benshi baranabikunda kera cyane nyine umwana oya mfite nk'imyaka itanu ni njye wabyikoreye ntabwo ababyeyi ibyo bintu bakunda kubibwira abana babo ahubwo barifata bakabateza abandi bantu akavuga ati uzamumbwirire gutya wumve mburanjye nakuze nyiri mutoya nakundaga kumva ibiganiro by'abantu hari ukuntu abakobwa baba bari kumwe bakaganira nanjye ngenda none se hoya hari ukuntu umwana aba ari mu bandi bakobwa kumva nyine bari kubivugaho usibye yuko hari undi mu baby twabanaga nawe yarabikoraga kandi twakundaga kujyana no muri dushe ariko yari mukuru kuri wowe we yarakuze we anabikorera n'abandi numvise nyine babiganiraho nawe turi koga twakundaga kogana ngiye nakubwira sinzi wenda nimba ari ugukurira mu bantu bakuru nyine nawe ni nkaho nari meze nk'umuntu mukuru to nyine ndabimubazaho ndavuga ati si uko mbona ibintu byawe bitameze nk'ibyanjye nyine ni imishino nabonaga nyine nkabona we nkabona afite utuntu tureture nkamubaza utwo tuboro n'utuki twe turi mu gitsina nyine hari utuntu tubiri tuba turi mu gitsina ari two bita imishino
noneho ku muntu nyine utaradukurura tuba nyine tuba ari utuntu dusanzwe dutoya nyine iyo wadukuruye tuba tureture ukuntu mbona njye ni dutoya we nkabona ni binini nabwo si umuntu akuze agira ibintu bigenda bikurera bikaba birebire arambwira oya ibi ngibi ni umuntu nyine ubyikorera ndamubwira uti none se ngenyere kutwa nyereka ngiye kuri ngiyewe tunyereke naye nzabikore bibe binini nkawe yaratunyereka imyaka 5 turi tuba tugaragara nyine niyo mpamvu namubwiye ngo tunyereke nazakurura ibindi kuko bambwiraga ko nyine ari byiza iyo ushatse nyine ngabaga umugabo wawe nyine arabyishimira ndavuga ati sawa nyine ahubwo nabonaga bisa nabi nabonaga nazi ukuntu bimeze gusa nyine barambwiye ngo ni byiza biraryana naradukuruye turanjya kabisa niwe wabyikoreye iyi nge naramubwiye ngo utunyereke ntabwo nari bwemere ko abinkorera ntacyo tu nibisanzwe najyaga muri dushe nkabikora gake gake nyine byarandiye ariko ngenda mbimenye ko bambwiye ko ari byiza ndabyikorera nagusuga ibyo bintu urumva mama wawe yabimenya gusuru yego mana yanjye ntago yabi nta nubwo uba wifuza ko yanabimenya ariko ababyeyi benshi nabo ntago bajye bakunda kubibwira abana babo ahubwo umubyeyi we arifata akavuga ngenze umubyeyi wabwiye undi mukobwa akamubwira uti mvuze icyo uzandebere ubimwigisha njye ntago nabi ntago namugira imbere ngo mubwire ibintu nk'ibyo ngibyo ehe gusa ubwo urumva wabivuga ubwo nyine niyo bari bube banancutse ari bukuntu ari buhomeho nari bubyimenyere gusa ubwo hoya hari ukuntu nyine uvuga ati nta kundi nabigenza ndihangana nyine birakurya ariko nyine tugenda tuza ntukeke ko bikuviramo ubumuga njye bambwiye ko ari byiza ubwo nyine iyo bancukana ubwo iyo bancuka nyine nari buvuge ati nyine nakunde cya nta gihe nacyo ni nk'ukwezi kumwe twari twaje kabisa tugaragara biba ari byiza iyo ariko nyine biba byiza akenshi njya numva bavuga biba byiza iyo utarajya mu mihango ukiri mutoya ngo ni ntago ubura ngo ntago bikurya nk'uko wabikora uri mukuru tumaze kuza buriya ngo dutere ubushyuhe cyane twaraje ubwo ntiwashyushye oya ntago nari mbizi ibyo ngibyo nyine nabona nonese ko nari nabonye abandi bakobwa babifite ndavuga ati nanjye reka utu tuntu nzatuzane bizamfasha tu ngo abagabo barayikunda abenshi nagiye mbona barabikunda barabyishimira ni umuco nyarwanda kabisa tugomba gusa nyine hari abatayifite da gusa ariko no kwa muganga ngo ntabwo babikunda ko umugore utayifite ngo n'abaganga nyine ngo hari ukuntu unabyara ngo haba hasamye nk'icyobo kandi turiya tuboro hari ukuntu nyine ni nko kuvuga ngo ni icyubahiro cy'umugore hari ukuntu nyine tworosaho tugapfuka buriya umugore udacimyeyo yicaye nkahita mwiruka nyine haba hasamye ariko imyeyo basi turapfukaho buriya abagore igitsina gore duteye nabi cyane ubwo rero two tuboro iyo dufite birafashanya tuhisha umwobo ngewe icyo mbiziho hari ukuntu nyine umugabo ajya kunyaza umugore nimba batayigira batabanyaza simbizi nyine birafasha kudukubitaho aba ari byiza nyine hari ukuntu nifashisha iyi mboro hari ukuntu nyine udufataho utuntu tubiri nyine kubaho ukuntu birafasha mu kunyaza aho turangirira cyangwa aho dutangirira oya nyine aho twose ubwo aradufata ariko nka mwarimu tubwire imyeyo ngize amahirwe mpuye n'umugore umugore ufite imyeyo
biroroha kumutegura. Okay, nyine nari ndi kuvuga ku muntu kumugitsina gore gifite imishino. Igitsina gore gifite imishino biroroha gutegura umugore. Biba ari byiza kandi nonono niyo uri mu gikorwa uradukoresha bari fresh nonono kunyaza umugore ufite imishino. Iyo ukubise nyine uri kumunyaza. Abari byiza cyane birafasha umugabo uhuye n'umugore ufite imishino kongera guhura n'umugore udafite imishino biba bigoye. Nindi kubabwira nyine ku mugore wacimyeyo. Umugore wacimyeyo ni umuntu umugabo yagiye guhura n'umugore wacimyeyo. Nakubwira ko sinzi abatandukanye n'undi utarigeze acimyeyo. Kuko aba man mva araryoha mba numva nyenye nuko myumva kuko biranafasha ku mugabo abagabo benshi barabikunda nk'ubu hari umugore ngiyewe nzi nyine nago wigeze acimyeyo ako nyine uba wumva abishaka ngo umugabo wayihora amubwira uti wamfashije koko wambabare ukazacimyeyo uragira ngo nzajya handi ubwo nyine umugore uba wumva bangamiwe aba nawe ababishaka gusa nyine kugira ngo uyicure umuntu mukuru biravunana ngo biranaryana byatare imyeyo irafasha cyane cyane iyo uri kunyaza umugore ubwo nyine umugabo impamvu yabimubwiye ashobora kuba yaragiye hanze akabona umugore uyifite akabona nyine hari ibindi bintu birenzeho kubya abona nyine ku mugore we ubwo wasanga nyine byaramuryoheye kuko aba ari byiza cyane. Ku giti cyanjye nge biranyohera cyane kuko nyanye ndanayiciye ndayifite cyane cyane nyine mu gutangira igikorwa hari ukuntu dukoraho ewana ukumva biragushimishije kumva ni byiza none yagera aho ari kukunyaza iyo dukubitaho ukuntu asasanura garura ewewe umva mwabagore mwe nimba udafite imyeyo ndakwinginze shaka ukuntu yica kuko birafasha biranaryoha. Ni byiza. Oya biba byiza iyo byungane byose nyine ubikoze. Kuko hari ukuntu nyine hari umuntu unyaza atacumisa. Kandi nago ngira ngo wenda ni ukuvuga ngo ni ibintu bifatanye. Ushobora gufatanya. Hari umuntu uyu muntu yagucumita akanakunyaza. Ni ibintu byiza cyane kuko nyine birungikana. Ugucumita. Nago wajye kunyaza utacumiza nukuri hari umugabo nyine haraba cyane cyane ndanavuga abagabo babakongomani nago bakona menyo nabanyariye basase kuramucafu nyine nibonzi benshi nago babikunda abenshi nyine umugabo ako abanyarwanda bo barabikunda kumbwira ngo ugiye gucu hari umugabo wifata akajya kukunyaza ntiyigeze arongora ntiyigeze acumita ntiyagize ate ariko ari muri ibi ari kunyaza ibiki bije oya nyine hari ukuntu urongora hashira kanya agiye avuga none akahita kubwira shere kunyaza wowe mubwira ngo cumita kunyaza maze gucumita hari umuntu sinzi ukuntu nabikubwira biragoye kabisa oya niyo wacumita akanya gatoya ariko hari ukuntu bikorana umuvuduko nimuvuze ngo ngiye kunyaza umuntu cumita vuba vuba uhita unanyaza speed irafasha aba ari byiza ntabwo ngiye ibintu nyohera ndi kuvuga ku giti cyanjye ngiye nimba ushaka kunyaza cumita vuba vuba nurangiza unyaze aho oya erega ubundi kurongora bisaba no guhora uhindura nimba uri kurongora umuntu hindura posteri cyangwa nugume mu bintu bimwe nimba ugiye kunyaza ngo unyaze hashira imyanya umwanya urenze hindura bakunzi bacu rero twari tukiri kuvuga ku mugabo uba ushaka kunyaza atacumisa
ese wa mugabo kwe yego nyine ushobora kuba ukunda nyine ukunda umuntu kunyarira urukumba ni gute uri kwirwa uranyaza umuntu utacumise urikumva bivamo nimba ndakubwiye ngo nimba njyewe nakunyarira banzu ncumite kwirwa unyaza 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 ibintu bita ibintu bitari gukunda urumva byavamo wowe wa mugabo we nimba uzi nimba ubikunda ubimenye nge hari umugabo nzi man akunda umuntu munyarira ariko ikibazo cye abashaka kubihoramo gusa ni ibintu umugore hari umugore nigeze yigeze kumbwira ngo hari umugabo nyine ngo umugabo we ajya mucumita gusa ako nyine hari igicu unacumita hari umuntu ubwo wifitiye amazi byatari wanacumita zikizana utagombye kunyaza ariko nyine ku mwatwe nyine nk'umuntu ufite imishino biba ari byiza kwa hari ukuntu dukubitaho bikaba fresh kabisa ukumva biraryoshye shake koza nibutse ibintu ari giye nigeze guhura n'umugabo afite akapipi gato afite akapipi gato nene hari ukuntu umuntu afite akapipi gato ya kurongora kumva ukumvana n'ahantu ari kugeza none akanyaza kunyaza utarongoye kunyaza utarongoye mana uri uratekereza se we none nabaye iki ko numana no byakaze uriya ni imboro nini zirafasha ne yabatacumise cyane niyo yakwikubitira rimwe kabiri akinyariza aho zita ziza none hari umuntu ufite akantu kangana nka guri akakubita nimba hano havi nkari nimba y'ingari nimba y'inamazi haba tarahagera wenda ha arukuntu ariko buri igitsina arukuntu hari ahantu umuntu ashobora kugucumita nageze umva amavanginga akaba tanaza habe na gato ukabona nyine ari kwikinisha ukavuga ati umva nawe ubwo bigatuma nyine utekereza ku bintu byinshi ukibaza se ntago nyinyara nuguhura n'umuntu utabizi abagabo bafite udupipi duto mumenye kudukoresha neza okay ni nyine ariko nyine abagabo bafite udupipi dutoya basi nimba atanagera aho ngaho nyine amavangingaza basi wenda amenye guca hirya no hino basi za nguni twahoze tuvuga basi nazo azijyemo arebe basi ko yayabona kurongora bintu ubuhanga ntabwo byoroshye oya hari ubu yafite hari n'uwo wikoreza akayitaza bitewe n'ukuntu nanone wamuteguye hari umuntu ushobora udashobora kunyara udacumise ngo umugeze ugezemo imbere neza hari n'ugira gutya zikahita zizana nyine abantu baratandukanye niyo mpamvu hari igihe usanga umuhungu cyangwa umugabo yifata akavuga ngo yarongoye umuntu garabura amazi hari yaba yatangiye batangiye igikorwa akahita ajya kunyaza akabarenganyije umukobwa kandi atigeze abikora neza cyane bibaho cyane hari ukuntu umugabo hari ukuntu uhura n'umugabo nyine utazi gusa nyine kunyara nabwo hari igihe ushobora kunyara usanzwe unyara wahura n'umugabo bitewe n'ukuntu we yabikoze aribyo navuze ngo biterwa n'umuntu ukuntu anyara hari umuntu unyara wamucumise hari n'unyara nyine pfa kuba yinjiyemo zikizana ubwo rero kumbwira ngo njyewe umva utabikoze neza sinanyara ariko uretse kurongorwa n'ukunda n'uri kubikora neza utamwiyumvise mushobora kutanyara utamwiyumvise oya none se reka nkubwire hari umuntu ubuzi kubi none se ugira ngo igitsina gore cyari cyo cyose gihura n'umuntu kivuga ngo ndamukunda oya none se ari ibyo ngibyo rero indaya abagabo bose zaba zibakunda
hari igihe indaya yifa hari igihe yaha umugabo ikanyara kandi itagukunze bitewe n'uko ubikoze ese umugabo uzi kurongora n'uba witwara te mu gikorwa se baba batandukanye abagabo harungiye ku bwanje umugabo uzi kurongora ku bwanje n'umugabo uncumita akanyaza agahindura posteri akazambaza ngiye ubwanje akanyibariza uti bimeze gutya nkora iki naye nkamubwira uti kora bino na bino akambwira uti ndarushye nduhura uwo mugabo rwose nakuna abatabasa abari fresh kabisa birafasha cyane cyane niyo muri mu gikorwa umugabo ukubaza uti nkora iki aho ngani sawa ni byiza cyane ku bwanje nabo mu buzima bwanje nabonye na mugore wanga kinyuma ariko hari umugore ufite umugabo ufite imburo nini buri imburo nini mu kinyuma imva iraryana bya hatari gusa nyine nawe abagashaka akinyuma abagore bose umva umugore utagakunda sinzi ukuntu ameze ariko nyine nk'ubwo hari umugore nzi wenda umugore utwitewe nago amukorera kinyuma sinzi ko byakuna no kwa muganga barabibuza gusa nyine arifata akavuga ati umva umugabo wanjye mbora afite niyo naba natwite kumbwira ngo nakunama nkamuha kinyuma kireka nshaka guturika umugongo umugore umba abagore benshi bakunda kinyuma cyane kuko kararyoha ni keza ariko gaca umugongo turagakunda ako bitewe n'umugabo muri kubikorana ufite indende sha arijya igushita ukahita uhaguruka wiruka nanjye niyo nkunda akinyuma ndagakunda cyane akareka nkunda akinyuma no kumujya hejuru nyine aruhura umugabo aryama wowe ukamujya hejuru ukabyikorera ukamwirongorera ni hari ikintu nyonga unagaramyura nyonga ako nyine nyirizina iyo muri hejuru ukamunyongera nyine ugasa nkaho uri no kumubyinira birafasha bikaba byiza ibiro by'umugabo oya nyine hari umugore uba ufite ibiro kuma ne atazi no kuba aho ya ushobora kuba uri munini uzi gukora nyine ubizi neza erega nanubwo unese kumunyongera nuko mwicara hiyura byose ukamwicaraho burundu oya ufite ikintu ari je wanasutama okay nikambaye example gatoya ako nyine nago ngiye kubikora no kubereka nyine akantu gatoto hari ukuntu nyine umugabo wawe abaryamye no nimba ugiye kumwirongorera nago bivuze ngo ibiro byawe byose ubimushyireho ushobora hari ukuntu nyine yego nyine kuryamye uburyo ushobora no gusutama urumva ukagira gutyo ubwo ibiro byo gusa nkufashe buri cyangwa yafite nk'amatuza hari ukuntu unayafata urukumba ibiro byose ntabwo ari ngombwa ngo bimushyireho ukamunyongera ukamwirongorera ibyo ngibyo ntabwo bivuze ngo ibiro byose ubimwicazeho yego turi banini ubwo rero hari ibyo ngibyo abantu banini bose ntabwo bakora icyo gikorwa yego ese umugabo uri kunyongerwa byitwara nkande tubwire arataka uzi ndura avuze nk'abagabo bamwe mujya muvuga ngo nitwe dutaka gusa wa mugore we uzica ariko umugabo wawe umunyongere umwirongorere urebe indura avuze urebe ukuntu yivuga koko ni ukwivuga ibigwi akivuga ibigwi ku buryo uhita uvuga ati sha noneho menya nkoze akazi ese mu kunyonga hagati y'umugabo n'umugore ni inzu byoherwa cyane mwese muraryoherwa kuko wowe wa mugore we iyo uri kunyonga uba uri kumva aho iri kujya uba uri kumva za mpande zose iri kuzijyamo uba wumva nyine hose iri kuhagera uraryoherwa cyane umugabo we noneho mana yanjye si no kuryoherwa gusa menya ni nibyo atigeze akubwira mu buzima bwe
arabikubwira. Kuko umva kugira ngo umve umugabo yatatse. Ariko nanone hari n'umugabo ujya kurangiza agataka. Ndutagombye no kwirwa uvuga ngo urajya kumunyongera ngo urajya kugira ute. Biterwa nyine n'ukuntu umuntu afatwa tu. Umugabo bibaye byiza urabimubwira hari ukuntu nyine aba muri mu gikorwa wowe ukavuga ati ukahita umubwira uti baby ngiye kurangiza ashaka ukuntu turangiriza rimwe umugabo yabimenye icyo gihe nawe ahita akora uko ashoboye njye akenshi umusheri wanjye turangiriza rimwe buri munsi ndamubwiye ndamubwita ibigi mva ngiye kurangiza bigiye kuza ako gasley garakazi ubwo yumvita ibiraje rwose kwa kwanya vuba vuba bize kubasaba cyane nyine nawe itashyiramo courage ari ukuntu nyine ucumita vuba vuba gucumita nyine hari hari yo nyine ucumita vuba nyine biterwa ngewe nyine ndi kuvuga ku giti cyanjye hari nyine abantu barangiza bitandukanye ubwo ngewe nge nawe uko turangiza ubwo nyine nuko hari igihe acumita nyine vuba vuba ariko nyine yamenye ko ngiye kurangiza nanone ariko biva mu mutwe iyo umuntu muri gukorana igikorwa ukabimubwira nawe ubwe ahita yikostara akavuga ati ubwo nyine bigiye kuba tayari nibyo nibyo bibi rero niyo mpamvu ndi kubabwira ngo nimba uri mu gikorwa n'umuntu nyine bikore n'ubundi wabikoze nimba unasambanye sambana n'ubundi wabikoze usambanira ukuri ubikorera ukuri wowe gukora wowe nimba uvuze ngo noneho ngo ngukoze icyaha noneho umugore n'umugabo abantu barabyemerewe ni gute uri gutinya umugabo wawe wamubwiye icyo nicyo kibazo rero tugira niyo mpamvu nake twaje kubigisha nunamubwira uti nkoreraka akakubwira uti wabikuye he uvuga ati dore aho nabyigiye ni hano kumubwira ute uyu n'uyu yabinyigishije cyangwa nawe ubwawe ukamwereka iyo video hari igihe binafasha bura hari zira filime bavuga porno hari igihe zifasha ku mugore n'umugabo hari ukuntu nyine umugabo wawe ubona nta kintu yitayeho ugashyizemo ukakamwereka ewana ni ukwigerega ibintu biberaho kugira ngo wige ushobora kurebera kuri iyo video ukavuga ati umuntu akoze gutya reka tugerageze tubikore bibaho cyane ariko se nimba twirirwa tuvuga nose twirirwa duhebebera ubusa hari ama video menshi y'abantu bigisha gutanga igituba ntama twugira ku buryo utafata iyo video ukareba yewe se nimba utabizi warebye niyo porno ukareba ukicara mu rugo avuga ati umva ngiye kureba ku buryo umugabo wanjye naza ewana umva nditoza ku buryo naza ndi bumukome nge nabyiga biberaho kugira ngo twige tubwire ibyiza umugore uzi gutanga igituba asaba ibyiza byabyo ni ibyiza by'umuguru nyine uzi gutanga igituba arubaka kugira ngo umugabo we apfe kumuca inyuma biba bigoranye kandi na hano umugabo ari hose aramwirahira avuga tumva rero bikaba byiza yazi kugitanga afite na ya mishino twavuze ananyara ewana birago uwo mugabo ntajya ahandi shazaba ariyo ngeso ye azaba ariyo ngeso ye uzamureka agende ariko ahari hose azaza avuga ati sha aho nagiye nanaho umva na nubwo barusha n'umugore wanjye yisubiraho akavuga ati reka nigarukire ku byanjye ku murongora rimwe ushatse kuvuga naga ari ukuvuga ngo muri iyo myaka icumi mwabanye nibwo umuronguye nibwo mubonanye hari igihe mubonana buri munsi mukabonana buri munsi akakurongora iryo rimwe tuvuze ni ukuvuga ngo iryo rimwe wenda nicyo gihurangirije hari umuntu urongora umva akakurongora icyumweru kigashira utararangiza nibyo nahoze mvuga guceceka ntago ari byiza
wowe isanzure ku muntu ku mugabo wawe umubwire ni muntu arangiza igikorwa mwicare muganire ku byo mumaze gukora umubaze ati gutya bya mwarangije igikorwa mwicare muganire ati gutya byari bimeze bite tinisa we rero wa mugore we nimba umugabo wakurongora ukarinda umara iminsi ngahe yose utamubwiye uti sinarangije nawe utuzuga ukarenza ngo urakoze nta kintu bizakumarira nawe ubwawe bizakwica uzahora n'umugongo nta kintu kizimva na kintu nakimwe uzimarira uyu mugabo arabwirwa n'iki ku mugore batajya arangiza nibyo nyine ndi kuvuga ku kwirekura ukaganira n'umuntu ntabwo yirekura nta naganira umugabo azabibwirwa n'iki mu buzima busanzwe ni ikibazo gikomeye nyine niyo mpamvu nsaba abantu ko bavuga to ba umushi asa gusa arumu mama duturanya ajya nyine ajya arugariye umugabo wajya agenda akamara icyumweru yaragiye mu kazi yamara icyumweru mu kazi ubwo muri icyo cyumweru amaze ari mu kazi nuko byuka mu gitondo areba nk'imvubu afite umushiha ubwo umwana wese umukozeho arakubita ariko mbwira ngo umugabo we yatashye mana yanjye akanyamuneza byukana abyuka seka kuburyo ako nyine umugore warongowe uramubona ukamumenya mu maso abafite umucyo mu maso abafite ibyishimo abamva nyine uramureba ukamubona nge hari umushiri wanjye nari mfite nakundaga kujya kumureba tukirirwana umunsi wose ubwo isaha zo gutaha zaba zigeze nyine ari kumbwirana ubwo ngiyewe amasaha yabaga ageze ahubwo nkumva nibwo biri kuryoha nkumva nakwifuza kuhaguma noneho yanyemera akambwira uti taha ewewe nukumerekeza ndi kumushihura ndi kumushaka mubwira uti mva babara nunesha umutwe ni ukumubwira nabi nyine umugore warongo akumva nyine ameze neza nakuna basa afite ukuntu umureba mu maso ukahita ubona afite akanyamuneza ukabona ari kwisetsa ukabona nyine arakeye mu maso tu aba ameze neza mbega nyine nkanjye yewe urabona afite akanyamuneza nyemeze neza nta kibazo mfite ubungubu ubu meze fresh kabisa byumvikane ko wahahiye umugore ibyo ntubikore yo bana yanjye hari abagabo bahaha ariko nabaze kubibona abagabo benshi bahaha mu rugo rwabo bita ku bagabo ku bagore babo bakabaha ibintu byose umva ikintu cyose umugore akeneye numva naga bamurongora arahaha ikintu cyose kiri aho agahaha yarangiza akigendera ubwo aba yumva ko inshingano ze yazikoze byarangiye kandi naga azi neza ko ikintu cya mbere cyubaka urugo kurongora umugore wawe neza nawe wa mugore we guha umugabo wawe gituba neza wabiteguye kandi ubikunze biraryoha kandi byubaka urugo ibintu byo kwirwa uvuga ngo wa mugabo we ngo nge nahashye ngo ibintu byose ngo biri mu rugo nta kintu bifasha rongora umugore wawe unamuhahire kandi munaganire nahuze ngaruka ku kintu cyo kuganira ibintu byo kujunjama ntago bikunda ntabwo bikunda rwose mu rugo ruba rwasenyutse byarangiye nta na kimwe bifasha kabisa bakaba n'igihe aba yifitiye akajama kamuhoreza hanze none se umugabo wabiteye se hari igihe umugabo nyine ibyo nahoza mvuga yahaha kumva nyine akicara mukaba akavuga ati ubu ngewe inshingano z'urugo nazikoze kumbe n'agazi kawe ubwo ari kurusenya burundu umugabo nimba muri uko reba cyo kuzara ukuntu hari ukuntu buriya kumenyereza ikintu umugore wawe utazahora umuha birica hari ukuntu ushakana n'umugabo muri uko kwezi kwa buki umva murabikora uko mubishatse ubwo kurarangiye agiye mu kazi nawe wiriwe mu rugo nimba udafite n'akazi wiriwe mu rugo ubwo umugore wiriwe mu rugo aba afite umushyukwe abafite umushyukwe wa mugabo we ihangane ushaka ukuruva ku kazi basenda umuhe ibyo wamumenyereje kuko nutabimuha azajya kwirebera akajama hanze ibyo wamumenyereje azajya kubishaka hanze
ubwo rero ni utigira neza wa mugabo we nimba nabikora umenye ku rugo rwawe rusenyutse birangiye tujye inama inama nyine ngiye nagira umugabo nyine umugabo wifata akumva ko inshingano z'urugo yazikoze yahaye ndamugira inama ko amenyereza umugore ibintu yamenyereje umugore we nabimuhe bimuhe nkuko abimumenyereje niyo nge inama nakugira uhahe urongora umugore wawe inshingano z'urugo zibaye nibyo ngibyo inama nagira umugabo rero ukora ibintu nkibyo ngibyo wihahira akigendera akajya kwirongorera hanze akumva nyine ko urugo yarwubatse byakomeye inama namugira namese kamwe amenye umugore we baganire ikintu yabagiye gushaka hanze namenye kuganira n'umugore we azakimuha neza kandi anezerewe umutima mwiza nicyo kintu nagira inama abagabo urakoze cyane yego ciao ciao.